Ambwa, uracyara kaguriye mu mateke, uracyara. Ubundi chéri, ubuntu umariye iki? Ntacyo ngumariye. Ese ntabwo uri kundeba? Nta n'ikintu umariye. Kuba uri kundeba nabyo ntabwo bihagije. Reka nkubwire, ni akabizu kawe nzi, nta hobe yawe nzi, mbese nta n'ikintu cyawe nzi, ntabwo wari wasohokana. Ubundi umariye. Bayiga data, wowe ushaka ko bagusohokana birenze bino uko nanagusohokanye we? Ese umuntu aza gusohokana chéri we yambaye icyo ko wambaye? Mbese manza unsubize, turi mu nzu, ntabwo turi hanze, ntabwo nagusohokanye. Cyambaye nk'umuzendacyuma. Umva, muzagaruka nzabara bene wanyu. Chéri, uzi ko uri umuntu w'imbwa koko? Bagukubitira imbere y'amaso yawe kariya kagabo kangana kuri. Ko n'uruhara rwawe rwantumye. Rero uno munsi ndagukata no mu buzima no mu maraso. Mbese chéri. Gashirira amenyo, ndakure kandi ntuzongere no kumva.